Twongeye kubasuhuza, inshuti zacu mukunda gukurikirana ibiganiro byacu. Twari tumaze iminsi tutaboneka, ariko natwe si twebwe, ariko noneho twagarutse kugira ngo twongere tubagezeho imiti igiye itandukanye yavura uburwayi bugiye butandukanye, ndetse turabasezeranya ko tugiye noneho kujya tuyibagezaho kenshi gashoboka kugira ngo mubashe kwivura mu gihe uhuye n'uburwayi runaka. Uyu munsi reka wenda mbagezeho uburwayi bwitwa agahu. Agahu akaba ari uburwayi bufata abagabo, hanyuma ndashaka kubabwira rero umuti uvura agahu ku buryo umugabo wahura n'icyo kibazo cy'ubwo burwayi bw'agahu yahita ashaka iyo miti akabikoresha, akabasha kwivura icyo kibazo yaba yagize. Agahu rero ni iki? Agahu ni indwara ifata abagabo, umugabo ntagire intanga zihagije cyangwa se akagira intanga z'utuzi. Iyo ndwara rero yitwa agahu, ifata abagabo cyane. Mu gihe rero umugabo afite icyo kibazo cyangwa se ahura n'icyo kibazo, intanga ze zikaba ari utuzi, nta wundi muti yakoresha. Ashaka umuti bita umweza, hanyuma akawuvanga n'igifashi, akabiteka mu mazi, akajya anywa ikirahure mu gitondo, ikindi nimugoroba. Ariko atabashije kubona uwo muti, uwo wundi, ashobora gukoresha uyu muti wundi ukurikira: ushobora gufata inkori, hanyuma inkori wamara kuzibona ugashaka n'ibirere, ibirere by'ingabo, ibi bita ibibaravu, ni ukuvuga ngo ni ibirere by'insina, ukabitwika ugakuramo ifu cyangwa se ivu ryabyo, hanyuma za nkori nazo ukazifata ukazisya, nazo ugakuramo ifu, hanyuma ugafata ya fu y'inkori ukayivanga na bya bibaravu, wamara kubivanga ukajya ushyira mu gikoma, ukanywa igikombe kimwe mu gitondo, ikindi nimugoroba. Iminsi 3 icyo kibazo cy'agahu kiba kirangiye, noneho ukagira intanga nzima kandi zuzuye neza zitari utuzi. Uyu muti kandi uvura n'ubugumba buterwa n'ifumbi cyangwa se inzoka. Ndavuga uwo w'inkori ndetse n'ibibaravu, uvura ubugumba bwatewe n'inzoka cyangwa se n'indwara y'ifumbi. Uwo muti rwose urabivura, ufashe izo nkori n'ibibaravu ukajya unywa mu gikoma ifu yabyo, bivura ubwo bugumba kandi bukavura n'icyo kibazo cy'indwara y'agahu. Nguko rero n'icyo kibazo rero ushobora kwivura kandi uzakira rwose nta kabuza. Murakoze rero, Imana ibahe umugisha, turakomeza kubagezaho n'indi miti itandukanye, kandi n'undi muti wakenera cyangwa se uburwayi waba ufite ushobora kutwandikira ukatubwira, tukaza kukugezaho imiti yagufasha. Murakoze rero, mukomeze muhirwe ibyo mukora.